umukinnyi Rayon Sport ubwo biba byarangiye ntabwo biba bisigaye ari ukugira wa magazine iyo yanditse umuntu muri Rayon mba ntegereje kumenya nimero ngo amakuru ngagira ngo kuri Rwanda magazine burya yanditse amafoto ayandika hari mba ntegereje kubona nimero zambara ntegereje kureba nimero n'amafoto iyo mbonye inkuru ngo hari umukinnyi ngo nkabona yanditswe na Sadi ivuga kumumena mu gipangu mba ntegereje kumenya nimero zambara tuturindire amafoto ibyo mbe mbite amafoto 99 y'umukinnyi mushya wa Rayon Sport na Marisa rero ni muri buno buryo eya Marisa ni ikibambasi irevuga iti ni miliyoni 200 z'amayero Paris Saint-Germain irya yo ni ikibambasi Marisa ni ikibambasi cyare yari bari buhahurire kandi umva yuko niba hasigaye cyenze byaze kunze ni ikibazo kigi natanyerega mbabwirega ni ikibazo kigihe gusa Marisa yivuze 200 ko yari yashizeho 200 bareza bari bo bashya bari abantu erega yafite nibyo nakomeseje nabakoreye imibare nabakuriye imibare Perez araza gusinya sheke ijya kuri konti ya banki igiye kuronka miliyoni 30 gusa izindi yarazisevinze ku ruhande muri coffre fort zavuye mu bakiriya iyo nakubwiye ngo ibintu ni bibiri Real Madrid igomba kwishyura amafaranga ari bushimishe Paris Saint-Germain kuri Real deal byanga bikunda cyangwa Paris Saint-Germain mubwira uti urakina indi sezo ibyo ngibyo rwose ni ibintu bigaragara icyo mbona cyo nuko ni kimwe uko umupira uyu mu PSG maze kuyibona uko bayirushya kugura uko bayirushya nayisigaye mbona irushya kugira ngo ireke uri umukinnyi muri ibi bihe bya COVID ntabwo ari kwa kundi Cristiano Ronaldo yaguzwe kuri kubira Cristiano Ronaldo yaguzwe kuri kubwumvikana bwa banki na Real muduha amafaranga tugende ingwate ni Cristiano Ronaldo amafaranga azishyurwa na cyose ariko ubona na banki yaguha amafaranga kubera ko ari ibibazo by'amafaranga n'abantu bose bakene ariko urebye business ntuzaba Perez yakoze ishingiye mu kuzagura umugaraticos kuko iyo urebye ubona kugaruka kuri New Santiago Bernabeu azakina Ventura nibwo bavuze ko aribwo bazayanonsa Stil yavuze ko izasubu byaremeje ko bazakina kuri Wanda Metropolitan wenda yerera bigarutse yuko azayanonsa n'umustari ndavuga this season ya azakomeza azaguma kuri Alfredo kuri Alfredo azaguma kuri Alfredo kuko stade ni Ventura yaravuze ko azayanonsa n'ubaga harimo negotiation iyo urebye uburyo Perez yinjije amafaranga ntayasohore abika ni mubi cyane izina rye ryaryangiritse mu minsi mu mezi nk'atanu ashize araza na Mbappe ahuye n'ibintu bibiri bikomeye byiza kuri we ahuye n'umugaraktike wifuza kumukinira ahuye n'umugaraktike nanone kontra ye irimo kugera kandi kukazoza jari amafaranga niyo mpamvu PSG nayo hejuru y'ibyo bintu bitatu ntabwo yaborohera iyo ntabwo igomba kuborohera ejo bundi Pep Guardiola avuze impamvu baguze Jagirish bamubwira ati kuki umushaka gufata miliyoni 100 magana Jagirish Pep arabwira ati twebwe twagurisha abakinnyi ba 60 twangiyeho 40 niko turimo kugura abakinnyi ati se hari ikintu mwamugura niyemera ibiganiro dufite ubundi kuzabigenza tubonehebeyabonekarega bo bifuzaga ko muri nka Bernardo Silva bamubonamo 50 icyo niko kwereka Chelsea ubwayo Chelsea igurishije abakinnyi ba 110 bose ba akademi igura Lukaku bose bagurisha mu mafaranga ya akademi bafika Tomori ba Tammy Abraham Chelsea 110 za akademi gusa igura Romero Lukaku n'ubu ngubu muraza kumuri murabibona igiye kugurisha Kurt Zuma iyo yongera yagurisha za Bakosta kugira ngo ibone ijiri kunde erega Fuadi urikumva nicyo kintu nakwereka kuri Perez rero financial fair play irasobanutse ntabwo yabemera gukora ibyo bashaka kandi kwereka nyine nicyo umwe ngara ni kuri miliyoni 200 za Kylian Mbappe kuri Real Madrid irazifite idiri rashoboka nibyo twakomeza kuvuga irazicuruje irazibiza ahubwo ku rundi ruhande wenda icuruje benshi tuzashakamo n'umwanya tunibazemo kuri Mbappe kuki wenda yabayumva ka yava muri Paris Saint-Germain twaboneka nka projet iri perfect kuri we ariko nandi makuru akanavuga ko se noneho ajijisha tuzaho ubufasha ibyo kutujijisha ntago hamisi ariko rukwiye ko nawe nta yabirimo hariya niyo mpamvu ahitagira aye agiye muri arena urumva ni ebyiri ariko afite n'ikibazo njye naramubwiye kutuzamugarika oya urumva bagira ntuza afite ikibazo bagira ebyiri nawe ntubizi ko nawe y'amavubi atari muri cani niyo mpamvu atari muri kani uri umurundi ibyo afite ikibazo mwiyorere umurundi yagiye mwiyorere reka twikomereze gahunda zacu nta kibazo cyane nabonye ariko umuntu kwandikiye kuri YouTube urebe nimero ze ngashaka kugura ifu ya kinazi utazavuga ngo utumwe bwa neza cyane Fuad ndakwemera cyane mperereye ikinshasa Fuad wa mpanamba yawe nka kugurira ubugari bwa kinazi nimugoroba ukaburaza imbere y'imbavu ya nyandikira urakoze nayo ibonye nimero
telefone urayeguye ugira blague yo kwifowe agafu muzangira blague kugafu uyu mugabo ntakamara abanza kabisa agafu. So reka rero tugende kuri Mbappe, n'undi muntu yakwibaza agashe kuki wenda yabavuye muri Paris. Amakuru avuga ko ngo buriya mu myaka inishize yari yabwiye Paris Saint-Germain ko nyuma y'imyaka inazajya Madrid, ku buryo ngo rwose yumva ko banakwiye no kubaha icyo cyemezo cye. Ibyo kumubwira ko bamuzaniye Lionel Messi, yamuhaye ikasi Paris, aramubwira ati ndibwo usige nyumba nanjye yo kwihahira. Yashize imyaka ibiri numvise ku live kuri plateau. Vasiliev wamukuye muri Monaco, wamugurisha muri PSG, a confirma live kuri plateau ya Telefoot, Mbappe next project azakina muri Real Madrid. Na Vasiliev rekere yarebe musabye Mbappe ngo arebe abivuga uyo kujyo Grégoire Margoto ari kumwe n'abari abagenzi be babaye shoke ati twese ndisiri ko Mbappe azakina muri Real Madrid. So kuba rero adashoboye gukina na Lionel Messi, aho ikibazo nge nibaza ni kimwe, kuko Mbappe kugenda ko ni igihe cy'amasaha no kumvikana ku mafaranga. Je insiste kuri icyo kintu cyane. Ahubwo ndimo ndibaza SK Paris Saint-Germain kubura umukinnyi ukomeye kuriya hasigaye iminsi itanu Mercato irangire, kandi ngo yifuza kumusimbuza undi muntu ukomeye cyane watsinda ibitego byinshi. Iramubona super facile kuri Paris Saint-Germain, icyo ni ikindi. Ariko kuri Messi n'uyu muhungu n'umukinnyi mwiza, ariko burya ngo umuhidore we ni Ronaldo, ntabwo ari Messi. Oya, aranabivuga cyane no mu bwana bwe yose n'amafoto muri chambre ye. Idole rwose ni Ronaldo, ibya Messi numva kiri mwiza ngo kuri we. Ameze nk'abo bandi bakajya batwaga ati uko mbona abonye batwaga ati Ronaldo ibyo muvuga ni ibiki? Niwe nimero ya mbere ku isi. Abafana ba Ronaldo nabo mwabyemeranye ho n'abantu benshi. Intambara ntiyarangiye. Ntabwo iyo ntambara yarangiye kwa barimo n'urukundo. So nibyo ngibyo rero kuri uyu musore, akaba n'ikipe ya Paris Saint-Germain. Turakomeza dukurikirana iyo feyoto uko iza kuza kugenda yicuma imbere n'uko byarangira. Ubundi nta kabuza aha Apocalypto Mendez se ko mbona nawe nta kibazo nabigeze nka ko nawe guhenemera umwandikire aho kugira ngo umuhi yawe nawe nayishyireho hari rwa kuri bagaragaza bigeze akaramwira ati ndaca ko ngiye hari kuri yayigisha arabizi we she na musaza wundi muziranye nawe ngakwibuke nta kibazo alhamdulillah ala bilala nikaza nkagura bibiri ndaguha kimwe humwe nika abayisilamu dusangira inshallah sinasikia. So gije rero reka tugende tuvangamo n'utundi dukuru duke hano kuri plateau. Ntabwo ari umwanya wo gutanga amakuru ku informa abantu, ariko hari ibiba bigenda abantu bakagenda ba updatinga. Bitegerejwe ko Paris Saint-Germain tuvuye muri Paris Saint-Germain, Equipe de France iraza guhamagara Juru ngo ntaribuze kugaragara muri ino list. Equipe de France abantu bakibaza yaba ari iherezo rye na Equipe de France. Buriya hari akantu kabayeho muri iriya ero na mbere yaho gato, imyitwarire ya Olivier Giroud paraporo ya groupe isigaye cyane cyane ko yigeze kudekarara avuga ati abantu ntago bampasa, byazanye umwuka utari mwiza kuri Dede. Ariko nanone ashobora kutamuhamagara yituru, wenda akamuhamagara ubutaha kuko aracyari anactivite Olivier Giroud, kuko ari gukina muri Mirase. Wenda aragira ngo arebe, wenda agira ngo agabanye iyo tension yo numva atari iherezo rye muri Le Bleu. Wenda bakaba bashaka kugabanya iyo tension icyaciyemo Dede. Ntabwo mbona ya ni Olivier Giroud kuvuga ati wenda reka mbe nkuretse ariko.